bikora aranyaza cyane sha ntabwo nabikora bizi sisi ubizi ko mega mushyogeye no gushakisha no kubanza nibyo kandi uheruka nabona akazi unyusha shanye nsigaye ndi secrétaire wa company ahantu nyine mu person secrétaire niyo mpamvu ukeye mbega I'm proud of you sha nyine suri inshuti yanjye hari ikintu nshaka kubwira tigifise kandi nyine boss wanjye oya aha gira iby'ishyakazi nyine ndamukunda bitwaye iki ni umujene mère waretse ubwana reba ukuntu umeze reba ukuntu uteye ubuze umugore niko ameze baby wowe uzagenda ukora umugabo magic urumva ubundi aguhereza inota ariko ibyo ni ibiki ndagukunda ntabwo wabyumva nese uba ko niko kantu kaguhangayikishije nyine gutekereza byarangoye usimbumanya iminsi nabuze ikintu nyine namukorera bongeye songe kuri secrétaire we sujya muri office ye nkakangaye ku munsi tangira wambare sexy baby kubita agashati agapensi ugafungire hano mube uzamure gutya ihagarike wambare ijipo nako reka nkorohereze naragufasha nge ndarara ejo uzajya ku kazi ejo nzakwambika ubu icyo mukundi ubundi uzagenda burya azakora agahita avuga ati ahita yaga cyane ndagukunda nari narakubuze nuko imanye barahagayitse ko akantu gatoto nk'ako ngako ni mwiza agasiporo kari gakenewe pe kangiriye akamaro k'ubu ngubu kanyije stress zo mu rugo. Stress zo mu rugo byagenze bite se kandi? Sha ubu ngubu nyine mu rugo ntabwo bimeze neza, rega buryo shitani yakugendereye akugenderera wese none atasigaje. Byagenze bite mbwira sha winyicisha amatsiko. Sha reka umbwire pe, urumva nta birenze byabaye ariko ikibazo nsige mbona Richard ntago ari neza. Yego komana yanjye. Richard se byagenze bite ko nzi ko ari umuntu uhagarara ku ijambo rye ndetse no muri kaminuza ari umuntu wari ufite izina w'inyangamugayo byagenze gute? Aragukubita se? Oya, akungubita nago namubeshyira pe nabamuharabitse. Ntabwo nkubita. Ariko kuri ikineye ubwo hari agakobwa ngo wasige bakorana ku kazi. Nyine ngo kasimbe secrétaire we. Aho gakobwa rero kuva kaza kaba kamuhamagara buri kanya message za hato na hato kandi none nikanatinya ko ari ninjoro. Kamuhamagara ninjoro. Richard nawe kabona aragiye agiye kumwitaba bese bintera ubwoba. Izo message se ujye rero intese ya Richard amwitabye wumva bavuga iki? Iyo Richard amwitabye ntago akenshi Richard nabimubwiye ko nyine kujya kumwitaba akagenda ari ikibazo kandi unarebye message nawe kunde kuzisubiza pe Richard aramwiyima. Ndabizi n'ubundi Richard ni inyangamugayo. Ubwo wasanga nako gakobwa ariko kamwishenzaho. Icyo nakubwira cyo umudamu niyo mutima w'urugo. Genda wicara utuze wo ku rugo rwawe mu mahoro. Atahe azumwishimire urumva umwereke ko nta kibazo na kimwe gihari ntaki. Hanyuma nabona ko n'ubundi nta kibazo gihari kandi nawe umwishimiye utamutereranya muri ibyo bibazo n'izo ntambara arimo ziki bizahera ko urugo rwawe rwubakwe rukomere. Nujya mu byo kuvuga ngo bihaye agaciro niki uzisenyera ariko byima amatwi by'imiki kandi uzabona Richard azagaruka neza. Ko nanjye ko Richard muzi ntago muzi ibintu by'ingeso mbi ntago muzi ibintu byo gukorana n'abakobwa. Natwe kuri kaminuza nuko twari tumuzi kandi we nawe mwari abantu b'indashyikirwa rwose muri kaminuza. Ntago ntekereza rero ko ibyo bintu Richard yaba bijemo aka kanya. Gusa urakoze cyane. Ubwo ngubwo icyo nizeye cyo nuko bizagenda neza. Bizagenda neza n'ubundi se ku mugani wawe rwo shitani yagendereye nuko ariko ndabizi neza bizagenda neza. Wowe uzagume witware nk'umudamu mu rugo. Ese tanakona tugije nijoro kutankayiba kandi urambuye kuri bugaruke. Ahubwo nari nukijye mu pasiteri ngukabye
gusa urumva nari nagiye koko rwose bishyize mu gaciro nasubira amazi nkakubaza wowe bambwiye kuri bugaruke ndategereza ndaranicaye ngo umuntu arataha ndaheba makubwire rero okay hari umujama nyine n'umu ex wanjye yagize bidi njyayo nyine biba ngombwa ko dutinda nawe urabizi turya show amasaha aragera ndaharara nyine ni umujama wanjye nubwo ari ex wanjye nyine ni umushuti wanjye ntabwo nashaka kukubwira amani uzi imita nkorera sinjya mbasha kubikurura ni umwana mwiza nyine atitaye ngo twaratandukanye ese ubona uzicara ku mukobwa ryari ugatuza ntabwo ufite gahunda yo gushaka umugabo nk'abandi umva nkubwire imyaka mfite ni imyaka mike cyane ntabwo rero mfite kwiruka gushaka umugabo ngomba kurya isi n'ubuzima urenda nzabirya nshaje wigize mama Pasiterine uzabumbwira nakubwira iki wa mubosi wawe se ntabwo uretse kumuvugisha usabwo kanze muhamagare ntabwo nkwiye kuvugana nawe nusubira muhamagara ari muri weekend ari kumwe n'umugore wiwe umva nkubwire Sandra ndakwiyama umugore n'icyo afite njye ntafite sindi umugore nk'abandi utangiye kwigira ikintu nawe urakabije umugore ikintu akurusha nuko amukunda wese aragukunda usibye kwirirwa umutesha umutwe gusa ntukanteshe umutwe ahubwo umva nkubwire ejo twazagiye gushopinga amafaranga atarashira uhise uhindura ikiganiro kuko tuvuze boss shantari reka nkubwire basi uriya mubosi reka kumutesha umutwe uri gushaka kumuri amafaranga gusa nta kindi kintu uri kumushakaho nese akazi nk'akandi nimba ushaka ko tuze gushopinga basi tuzagende dushopinga ntari wa mugani wawe kenari uri gukora dovesi be ejo niyo tuzagenda nta kibazo komeza uteshe umugabo wanjye umutwe kuvugisha ahubwo bosi numva ko ameze tuganira gake wenda yamfasha weekend yanjye ikarangira neza nakubwira iki ko amahagurukiyeho amakuru ni meza amakuru yawe amakuru yanjye ni meza ko mbona ufite morale nyinshi se bimeze bite sinabazwa n'icyo kwigira mu maboko y'unkunda nta kibazo umutima uratera numva arahamagara izina ryanjye ngomba kwigira sheri oui tumva umutima wanjye weyutseho igihu ari maze iminsi nishimye babaye numva ameze nabi nta muri uwo mutima nari mfite bitewe n'uko barandakariye n'urundakira hari mfitemo uruhare ariko ubu ngubu ndatekereza ko byibuze nko bw'excuse zanjye urazumva sibyo genda wicare utuze wo ku rugo rwawe mu mahoro atahe azumwishimire urumva umwereke ko nta kibazo na kimwe gihari ntaki it's okay nta kibazo wabura byari ugufuha kandi nzi ko nta n'ikosa wakora cyane ko ntacyo wambara nukuri Imana exactly nanjye ndagushimira icyizere kuza kungira kandi nkuko nagusezeranye ndabisubiramo yuko nzakorwa nshoboye nkurinde umeze ubera inyangamugayo ubera umwizerwa sibyo na nyuma y'ubu buzima nzakomeza gukunda sibyo urakoze none se niba bishoboka nagusaba kandi kanakunda kurusha utundi kanakunda kurusha utundi ndumva nakubwira ngo ugafata intara nakumva ndumva nakubwira ngo nta kibazo ariko nta kibazo kansabe ariko ni nk'umuhango kuko n'ubundi sinabihakana akoshere nawe bwira nta kibazo agira isoni ziki ufite isoni ziki ndumva ntakavuga kubera iki ariko nyine urabona numvaga nkumbuye ko twajya ahantu tukitemberera hari n'inshuti wanjye wabyaye nawe tukamusura tukigarukira sibyo ibyo gusa yego habindi gusa mubwire gute ndabyemeye tuzagenda dusura umushuti wawe tumushake tumugurira tugende tumuhembe kuko natwe ejo twebwe ibintu nimagirirane sibyo kandi tunasohoke rwose utembere kwa Josiane sibyo akazi. 'cause
sawa bwana sa nka Richard kandi ko ari we usugusebye ugasanga nawe ari we Oh Richard, how are you? Gosh. How are you? Fine. Se ntabwo ujya ufata call yanjye kubera iki boss? I was busy nandi mu rugo ndi kwita ku mudamu wanjye nitana ku bindi bintu byo mu rumba bari weekend. Okay, it's okay. Nta kibazo. Ni mushiti wanjye Sandra. Nice to meet you, Sandra. Umukobwa se nuwaye? No. I've got to go. This is my wife. Umugore wanjye. Yitwa Jose. Okay. Jose. Iyi mukobwa yitwa Tanasha. No. Sheri. Umukobwa yitwa Tanasha. Niwe sekreteri wanjye mushyashya wumvishe twanaje ku kazi. Yaduhuriyemo hano yaraje gushopinga. Ni byiza kukubona ariko ubutaha uzajya utegereza abanza bagupresente. Ese ntabwo uzi yuko boss wawe yubatse? Nari mbize ko ntabwo nzi umugore we. No, it's okay. Sheri washoze gushopinga se? Ndagusabye nyura mu rugo. Wasoje? Bon, ngo murabona ko madamu warasize kaje tuni gahunda, so I'm sorry. It's okay. Ndumva nagenda. Nta kibazo mako. So nice to meet you. Sawa. Tana, urabona ibintu ukoze? Nkoze iki? Ntabwo uzi ko yubatse post. Ndabizi. It's surprise. Kusa udahashye bigenze bitubaye iki? Richard please ntwara mu rugo nitahi. My god, nuko umugara mwizina. Shirika kurakara rikangusobanurire basi byo. Heza mirwe musobanurire. Nta bintu birenze biriyo bihari sibyo? Twe tuje gushopinga tukajya guhemba umuntu wabyaye sibyo? None usohotse birukanka tudahashye. Nibyo ubonye bikubabaje? Basi meza mirwe musobanurire kamujyane kuri hotel tuganire ndakujyana mu rugo nimugoroba sibyo? Nyura mu rugo nicyo nagusabiye. It's okay. Yeah, it's okay. I will take you home. So. Shatana, ngere kwa mbwiza ukuri buranteye kukwibazaho cyane. Burabereye n'ibyo kure boss wawe. Sandra ni kidasanzwe. Guhana ni ibintu bisanzwe. Ahubwo uba bigize ibintu bya danje. Tuvuga byibuze ko udatinya na boss wawe. Ariko nubwo watinya umugore wiwe, wabonye ukuntu yasohotse yarakaye. Sandra, ibyo by'umugore ntabwo bindeba. Icyo ndeba ni Richard wanjye kandi bizarangira. Utwaye. Aho uri gutekereza nabi cyane. Nuse utekereza ko namara kwanga umugore we barashwanye batandukanyije azamwanga akagukunda wowe. Sandra, urabizi inshuti yanjye. Kandi cyane. Ariko ibyo birenze ubwenge bwawe. Sibyo bindekeye mfite uburyo bwanjye nzabitwaramo. Ukuntu disi afite n'umugore witonda ubu ushaka kumutera agahinda narabonye akiri na mutoya ushaka kumugira indushyi ari mutoya. Sando niwe uzahitamo kubindushyi cyangwa akabireka agashyira hasi agapira tugasangira agatuza akareka kwikunda kurya wenyine. Tana nawe aho ugeze uba uri kurengera ubu wowe bakemera gusangira umugabo wawe n'abandi bagore. Ibi niki
kidasanzwe ibyo ni ibintu bisanzwe ngiye mbona udashobotse wa mukobwa ni ukuri ibintu gukora ntabwo bari byo nsanzwe ndeka aho ugeze wirengera uraho bose nta kibazo ndaho bose ndabona usa nk'umuntu unaniwe ushobora kuba muri iyi minsi waragize akazi kenshi ukeneye ikiruhuko ukeneye kuruhuka kabisa biragaragara no mu maso no mu maso biragaragara shuba ni ukuri akaruhuko kabisa ntabwo ari ikibazo cy'akazi kenshi oya akazi kenshi ntacyo kantuye narakamenyereye ahubwo ibibazo biri pasono mu rugo iwanjye wowe cyagenze gute se mu rugo ikibazo gihari ni iki hagati yanjye na madame of course ntabwo binyoroheye birakomeye ni ikihe wambwiye ikibazo ufitanye na madamu nanjye nkakimenya byagenze gute se muri mufasha guca inyuma yahukanye murimo imyenda ya banki byagenze gute Niba rero urabizi ko bavuga ngo burya ntawe uhisha uwahisha dore inshuti yanjye turanakora mfite ikibazo na madamu kandi ikibazo cyanjye ntabwo cyoroshye ku buryo nkubwije ukuri naraye mu ntebe nicaye ndi gutekereza paka mu gitondo inyoni zimvugira nkamenya ndeba burya se byagenze gute nese madamu yaguciye inyuma yahukanye cyangwa murimo ibibazo bya banki nibyo bigutesheje umutwe banki namwe tuyifite nta kibazo tanye na banki na kimwe madamu niyo nanciye inyuma ikibazo kiri herero urareba uyu mukobwa twahaye akazi muri kampani mushyashya ngo ni sekretari wanjye Tanasha exactly Tanasha cyagenze gute Natasha ageze hano ndakubwiye ngo urugo rwanjye renda kurushyira hasi arinda kunsenyera gutya complete kuteze ntase ko twe turi no muri weekend yaguteye mu rugo iwawe byagenze gute ntigeze ntera iwanjye naho ugeze uzi iwanjye rwose ariko ejo bundi muri weekend nagize gutya mfata madamu wanjye ndavuga ni madamu tujye muri shop ibintu tujye gushopinga hari umudamu inshuti ye wabyaye ndavuga tujye tumushopingire tuba gushopinga tugende tubishyire mu modoka tujye kuri hotel dutembere tuganire muri weekend nka madamu wanjye duhera kuri shop ya shitani numvaga twahera kuri weekend tukazajya kuri shop next day but twahereye kuri shop duhura na Tanasha nawe yaje gushopinga n'umushuti we gisera namubonye nagiye kubona mbona umuntu araje nk'iyagatera aransimbukiye ari kunzuhuza mpobera ameze nk'umusazi n'ikintu cyantunguye ngewe ni ukuntu yabikoze agatyo kubikora madamu areba n'amaso ye gutya ari iruhande rwanjye agiye kurenza aho ngo uyu mukobwa mbona ngase n'uwe wagira ngo ni umugore wanjye atari ukambaza ikibazo nk'icyo ngicyo none ngo turenganye madamu wawe nese ubwo urumva nta amakosa yose atari wowe bose ni wowe ufite ikibazo muri iyi kese ariko se ni igisobwe ngo ngwino utubuze njye ntabwo nagiye muri shopu nzi karimo nta n'imikino ngiye nura mukobwa urashaka kurenganya madamu wawe sometimes ndamwumva ariko nawe ukwiye gutuza akanyumva reka mubere umugabo uramugira nawe sibyo nugera mu rugo musaba imbabazi ndabizi uzagukunda kandi agukunda cyane icyo cyo ndakizi ugere mu rugo umusabe imbabazi uce bugufi ayino araza kukumva